Ibyo bavuga urabizi. Ikibazo cyabaye iki? Kwanza ubanza warayoboye lab, ni habaye iki kugira ngo, eh? Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ni ikibazo yari avuze kijyanye na azote. Habaye iki? Ikibazo ndakizi, dufite ibyuma Habaye bibiri. iki? Bigari gutinda muri birebire. Habaye iki? Ikibazo ni iki? Ntabwo turakizana, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ariko kiri. Habaye iki kugira ngo binanirane? Ikibazo ni iki imyaka yose? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ni icyuma. Habaye iki kugira ngo icyo cyuma kinanirane cyo kuba gihari? Byarakererewe, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ariko Byakerejwe n'iki? Twari twagiteganyije mu mushinga dukoranaho na IFAD, ariko gahunda zo kukigura ziri. Imyaka ingahe? Hashize umwaka umwe urenga n'igice, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Gusa? Kuri uwo mushinga. Muwutekereje hashize umwaka umwe gusa? Mbere hose, imyaka yindi yose, ntabwo mwiza mubitekereza? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, tubisaba imbabazi. Okay, basi. Turaza kubishyiramo Muraza. imbaraga. Okay.